Gusa Fabiola yanyandikiye ambwira ko ngo byihutirwa, nta kindi kintu, nta rindi jambo yongereye, ati ngwino birihutirwa gusa. Ubwo nyine ubwo namubwiye. Numvaga ari za deal zacu nyine, ubwo ari akandi kazi kabonetse. Oya. Ubwo nyine namubwiye nisi ubu twakoresha nde kugira ngo mbashe kugera kuri biriya bihanyaswa, ndebe uburyo nanjye nabyihimuraho. Mpamagaye ku basore banjye twari dusanzwe dukorana, nsanga ntabahari, bari mu burengerazuba, hari ahantu bagiye mu kazi. Ndamubwira ntiwampamagare wa musore we ko nabonye nawe yari umuntu w'umukire ushobora kunkorera deal. Ubwo rero niko kuguhamagara nuko usanze adahari. Ibi bintu watekereje nibyo cyane. Nibyo cyane, niba ubu bantu wabashe kubamenya. Sinzi niba yabagusobanuriye. Iyo nta kintu nsobanuye, ngiye yambwiye ngo birihutirwa gusa. Hari igisore bita Emile. Emile? Emile, sinzi niba yarakikubwiyeho. Ndumva Emile njye atarigeze amumbwiraho. Ntabwo yigeze abakubwiraho. Hari n'ikindi bagendana rero cyo kibi cyane bita Kamarade, kirengeje ukwemera. Sinzi niba gikoze mu madayimoni, ugira gutyo ukacyumva ahangaha uyu munsi, ejo ukacyumva iburasirazuba, ejo ukacyumva mu majyepfo, ubundi ukacyumva mu mujyi wa Kigali. Sinzi ukuntu akozemo, niba ari ibitega bimukoresha, ariko ndabona uri umusore nawe uhamye. Ndashaka kubukira akarere. Okay, akazi se ko ari byo bintunze se? Njye nibyo bintunze. Dore icyo ugomba gukora. Sinzi, turaguha map, numvisha utabazi. Oya, ntabwo mbazi. Ubwo rero ndashaka kuguha map yabo neza, ukagenda ukagera mu giturage batuyemo. Kuko bakora ibitendo byabo, bagaba udutero shuma. Barangiza bagahita basubira mu ndake zabo. Bibera mu biturage ahantu iyo umuntu agiyeyo nyine bisaba yuko kugenda nawe yifunze kugira ngo abagereho. Ubwo rero ndaguha map y'ahantu neza, bisigaye byoroshye ku buryo uri buze kubategeka ukagera gute. Nkabasanga aho bari. Ukabasanga aho bari. Ugende, biba ahantu mu kazu ngo ka fake, ahantu mu giturage, ndaza kukikubwira. Noneho ugende ugure essence nijoro, ugende cyagiye bashyizwe hagati ya saa 6 na saa 7, ugende uminjagire iyo essence ku nzu yabo. Nurangiza ucomeke umuriro, wigendere ubatwike. Urabona muri ikibazo neza. Amafaranga yose wakenera ni avance, nahita nyiguha none aha ngaha ngo kubite iyo map, ugende unkorera ako kazi. Uvuze kubatwika? Yes. None boss, abantu bakugize gutya, numvaga nyine umwe ashobora kuba atuye hamwe n'undi atuye ahandi, byibuhere kuri umwe nkajya kumva. Barabana. So, urumva bategura ibitendo byabo abantu babiri icyarimwe. Nabataka ndi umuntu umwe, ntabwo byashoboka. Ngo iki? Ntabwo byakunda. So, urumva naba nanjye nangiye kwiyahura. Ariko waba iki? Ubu se nawe Fabiola ampaye koko, njya mbona mukorana ukagira ngo akanyereka ibitendo wakoze, kumbe nibyo byawe, gufata essence ukagenda ukagura essence ukaminjagira ku bantu ukabatwika. Ariko uratekereza abantu baje sorry, mwihangane, mwihangane. Abantu baje hano bakagutera mu gipangu kirimo umuzamu, nawe rega ntabwo woroshye, reba ukuntu ungana, bakakugirira nabi. Noneho njye ngende mbasange noneho ahantu bamenyereye muri karitsiye yabo. Ariko Babiri, abantu babiri. Nakoranye na benshi, ariko wowe urantunguye. Oya, ntabwo ari ukugutungura, nubwo dukora aka kazi ariko natwe dukunda ubuzima. Bakunzi b'inzira musanda bashuje aho muherereye hose, mwamajije kubona kanga ibintu bitari, mwamajije kubona kanga bita Rugema bamuhaye isomo rikomeye cyane, ndetse na Fabiola babaha isomo rikomeye cyane. Ese noneho bigiye kugira ngo tubone avuga ko ngo bita Emile ndetse na Kamarade babashije kuba bakora agashya, ndetse babashije kuba batungurana cyane, ndetse benshi mwishimiye uburyo Emile ndetse na Kamarade babashije kuba batemagura Rugema ndetse na Fabiola. Ngira ngo benshi ndabizi ko bibashimishije, kandi ndabizi ko benshi mwabiserebeye bavuga ati icyampa Rugema bakamwica, icyampa Rugema bakamwica. Ngira ngo benshi mwabyishimiye, kandi benshi mwabonye ko ahangaha ibintu byari biryoshye, ndetse no filime yacu ikomeje kugenda itungurana cyane, ndetse iri kugenda igira iryoshye cyane. Nyabuneka mugiye kubona ko ahangaha noneho ibintu bigiye kuryoha, ndetse mugiye kubona ko ahangaha uwo bita Ari yashimuswe, dore ko mwabashije kumva ko ahangaha uwo bita Ari yabuze, kandi Ari bakomeje kumushaka bamubuze. Gusa mugiye kubona ko ahangaha uwo bita Ari yabashije kuba yashimutwa na Emile ndetse na Kamarade, dore ko navuga ko ahangaha uwo bita Emile agiye kuba yakwihora, ndetse Emile agiye kuba yakora agashya gakomeye cyane, dore ko benshi mufite amatsiko, ndetse benshi mukomeje kubaza ukuntu bigiye kugenda. Mugiye kuba mwatungwa cyane, ndetse mugiye kubona yuko ahangaha bita Emile nta mikino, ndetse Emile agiye kuba yaha gasopo, aramubwira ati ndakwiyamye ku mukunzi wanjye Anita, ndakwiyamye, ntuzongera kungendaho nkazagufata nzakwica. Ese noneho bigiye kugenda gute kangaha ibintu bigiye kuba byajya? Mwamajije no kubona kango bita Rugemwa nawe yamajije gushaka umwicanyi ugomba kuba yajya gutwika inzu yo kwa Kamarade ndetse na Emile, avuga ati uzagenda ubatwikire mu wundi waherema. Gusa mubonye ko uno mwicanyi nawe agize ubwo akavuga ati abantu babiri baje bagagukora ibi, nawe ndabatinyemo, sinabishuramo undi umwe, kuko mbishuyemo nabameze. nk'uri kwiyahura. Ese noneho bigiye kugera gute? Navuga ko ngo bita Emile akoze bisa nk'ibitangaza, ko navuga ko Emile abatunguye cyane, ndetse benshi mushimishijwe n'udukoryo ahangaha bita Emile ndetse na Kamadi babashije kuba bakorera ahangaha kwa Rugema, dore ko navuga ko ari byo benshi mwishimiye cyane, ndetse benshi mwishimiye muvuga ati icyampa na Rugema bakamwica cyangwa Fabiola nawe agapfa. Abenshi mwe mwabyishimiye muzi ko na Rugema yamajije gupfa, gusa mubonye ko Rugema atapfuye, mwabonye ko Rugema bamumennye umutwe. Ese noneho bigiye kugenda gute kanga ibintu bigiye kuba byaryoha kuri benshi mufite amatsiko, ndetse no kuri benshi mwasigaye mwese ukuntu bigiye kuba byagenda? Ngiye kuba namara amatsiko, kandi ngiye kuba nabwira igiye kuba byakora icyo byose. Niba ugeze ahangaha bwa mbere, nyaboneka nta kindi kintu usabwa ni ugukanda kuri subscribe kugira tujye dukomeza kubana, kandi tujye dukomeza kugenda dusobanukirwa byinshi muri ino filime Inzira y'Umusaraba, tujye kuba twabana ndetse tubashe no kuba twaganira kuri ino filime Inzira y'Umusaraba. Rero nyaboneka, niba ufite amatsiko kandi ukaba ushaka kugira ngo umenye buri kimwe cyose, ndagira ngo ubashe kuba wajya muri comment ugire ijambo rimwe ubwira Emile ndetse na Kamade, kuko mubonye ko bakoze agashya, ndetse benshi mwishime ukuntu Emile ndetse na Kamade babashije kuba bakora agashya ahangaha kwa Rugemwa. Ese noneho bigiye kugenda gute? Nyaboneka nawe jya muri comment ugire ijambo rimwe ubabwira kugira ngo utwereke ko nawe wishimiye utuntu bakoze, ndetse utwereke ko wishimiye yuko kuba bakubise Rugemwa ndetse na Fabiola byabashimishije cyane. Ndagira ngo rero nawe ujye muri comment ugire ijambo rimwe umubwira, tugiye kuba twaganira kuri ino filime Inzira y'Umusaraba. Njye mugiye kubana, ushatse wanyita Tiki Blaze, ngwaye ikaze. Tugiye kuba twaganira kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, ndetse turebera hamwe n'ibigiye kuba byakurikiraho byose. Akoresha umuntu ufite amatsiko, ndetse kuri bishuma mwamasiga mwose ukuntu bigiye kuba byagenda, iki nicyo gihe ngo ubashe kuba wamenya ibigiye kuba byakurikiraho byose muri ino filime Inzira y'Umusaraba, dore ko navuga ko ibintu bigiye kuryoha, ndetse ibintu bikomeje kuba byatungurana cyane, dore ko benshi mukomeje kuba mwatungwa cyane n'ibigiye kuba byagaragara muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Aha dore ko mugiye kubona akango bita Are ari gutabaza, Are ari gusaba imbabazi, dore ko muzi ko Are yigize igihanganye, ndetse Are yigize umuntu ufite imbaraga zise, yigize ko afite imbunda nta muntu wamukora. Gusa mugiye kubona ko Emile nta mikino, kandi Emile yemeje kuba yakora uko ashoboye kose kugira ngo abashe kuba yarinda Anita, dore ko twamajije kubona ko ngo bita Emile yamajije kuba yabona Anita, ndetse yamajije kubona ko Anita ari muzima. Ese noneho bigiye kugenda gute, ko navuga ko ngo bita Emile agiye noneho kuba yakora ibisa nk'ibitangaza, agiye kuba yatungurana cyane, ndetse benshi mugiye kuba mwatungwa n'ibinanga bita Emile agiye kuba yakorera Are? Ese noneho biraza kuba byagenda bite? Ese ko twamajije kubona kangaha uwo bita Rugengo yamajije gushaka umwicanyi ugomba kuba yajya gutwika inzu yo kwa Kamarade ndetse na Emile kugira ngo bazabashe kuba bahira mu nzu, bizagenda bite? Ese uno mwicanyi azemera kuba yagenda ajye kuba yakora iyo mission ahangaha Rugengo ashaka kuba yamuha, cyangwa ari bwaze kuba yatinya? Dore ko twamajije kumva ko uno mwicanyi yavuze ati abantu baje bakakora ibyo ngibyo, abantu baje bakagukubita bakakugira gutyo, nanjye mbashije kuba nabatinya. Ese noneho bigiye kugenda bite? Yaboneka nta kindi kintu ngusaba no kugerageza ugakanda kuri subscribe kugira tujye dukomeza kubana, kandi ngeze aha ngaha nkubwire buri kimwe cyose kigiye kuba cyakurikiraho, dore ko benshi muba mufite amatsiko, ndetse benshi muba mwasigaye mwibaza ukuntu bigiye kugenda. Ngiye kuba nababwira agashya kabashije kuba kagaragaramo. Noneho ngiye kuba nababwira ibibashije kuba byagaragaramo aha ngaha, noneho muri bwaze kuba mwatungwa cyane. Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo manze nkwereke agafilime kari guca ibintu hirya no hino. Mbere yuko rero ngira icyo nkubwira, ndagira ngo manze urebe ino trailer. Kuza filime nyarwanda nyuma y'uko Kigali Youth Talent bateguriye filime zagiye zikundwa nka Ibara ry'Urukundo, Vas-y avec l'argent. Agahinda k'Umwana, noneho ikuzane filime y'akataraboneka yitwa Intimba y'Imfubyi. Ni filime ivuga ku mukobwa witwa Serine wabyariye iwabo, afata umwanzuro wo kujya i Kigali gushaka amaronko, none imyaka 10 irashize, none aragarutse. Mami. Ese indaya niko ziteye? Ni uko nguko usigaye umeze? Mariseri, Seri, Seri! Serine bamwimye umwana we. Mami, uramumpa cyangwa ntabwo umumpa? Mpita mu mutima nkurikije, urampa umwana wanjye cyangwa ntabwo umumpa? Mbega umubyeyi utagira umutima! Birangiye ahaye papa Serine gatanya kugira ngo inyungu zose azikubire. Umubyeyi nka papa wanjye, nka se wa Serine, nka sekuru w'uriya mwana, urahunga. None se ko ubucamanza bwadutandukanije, umwe akajya iwe undi akajya iwe, iwe se sinjya mpajya nshaka uwo mwana akamumpisha? Serine afashe umwanzuro mubi wo kujya mu bapfumu kugira ngo abashe kubona umwana we, ariko ntazi yuko umupfumu afite gahunda yo gutamba umwana we. Wakabonye, wakabonye! Yego. Ehehe! Egera hano. Ese Bwenge namenye yuko Serine ari mama we, bizagenda bite? Ese mama Serine we ni izihe nyungu yaba akurikiye kuri Bwenge? Mvugishijwe. Uyu mupfumu we ibye bizagenda bite? Kurikirana filime igushe kuri YouTube channel yacu nk'ibisanzwe yitwa Kigali Youth Talent. Manuka muri comment twayipininze, ni comment ya mbere, ukike ukore subscribe, ubundi uryoherwe. Episode ya mbere yahageze, Intimba y'Imfubyi. Ndi. Genda uvugishe uriya mugore wawe ngo ni mama Hano Serine. gatuye ntabwo Mumpe umwana wanjye, kuko atari ibyo ngibyo. Ngira ngo nawe wabibonye yuko ari filime nziza cyane. Twikomereje ahangaha muri ino filime ziri umusaranga, amajije kubona yuko ahangaha ibintu byakomeje kugenda bihindura isura, ndetse navuga ko ahangaha bita Emile yabashije kuba yaza kwihora, dore ko mwaje kumva ko ahangaha Rukemwa nawe ashaka kuba yagira gutya akajya kwihora. Ese noneho bigiye kugira gute? Ko umunyarwanda yaciye umugani avuga ati: "Umuntu ukunereye ku ngata yewe kwikoreza, nawe ujye umunera ku kagozi ko ujye umunera ku kagozi ke ko guhambiza." Ese noneho bigiye kugenda gute kanga ibintu bigiye kuba byaryoha, ko bavuga ati ngo ugusore n'umusorera kwita ikiburanyo? Ahangaha noneho bigiye kujya gute ko navuga ko ngo bita Emile nawe abashije kuba yakora agashya, ndetse Emile abashije kuba yakwihora, nubwo twari tubonye ko ahangaha bita Emile atameze neza, ndetse Emile bamurashe atari ameze neza, akaboko katari kameze neza, gusa abashije kuba yakora ibisa nko gutungurana cyane, ndetse abashije kuba yakwereka Rugemwa ko nta biro by'ibyino, ndetse abashije no kuba yaha isomo rikomeye cyane Rugemwa, dore ko navuga ko Rugemwa arushijeho gutinya Emile ndetse na Kamande, ndetse barushijeho kumutinya cyane, dore ko navuga ko bita Fabiola we ahise agwara igisa nka depression, ndetse ahangaha bita Fabiola ahise agira ubwoba, ahise abona ko Emile nta mikino, ndetse Emile azaza akanabiyicira, dore ko bakinishije ikipe idakinishwa. Ese noneho ibya ari byo bigiye kugenda gute ko navuga ko bita Are nawe yamajije gushimutwa na Emile, dore ko navuga ko ahangaha bita Emile yateguye, ndetse Emile yari yateguye buri kimwe cyose uko kiri bwaze kuba cyagenda, ndetse yari yateguye no kuba yagira gutya agashimuta Are kugira ngo abashe kuba yaha Are isomo, ndetse abashe no kuba yatsindira Anita mu mucyo ukomeye cyane, ndetse ahantu bazajya noneho Anita ahangaha bita Are atazaguma kubakurikirana cyane, yuko ahangaha bita Emile yaramuka agize gutya agatwara Anita, n'ubundi Are yari kuza agahigahiga Emile, ndetse agashaka ahantu hose Emile yagiye, cyane yuko navuga ko bita Are azi kwa Emile, ndetse azi ahantu Emile ataha. Urumva ko rero yaramuka ashimuse Anita, yaramuka agize gutya agatwara Anita, ubundi agasiga Are, n'ubundi ibintu bitari kugenda neza, ndetse n'ubundi Are yari kuguma bakurikirana, ndetse Are yari kuguma bahiga. Ngira ngo urabizi ukuntu bwa mbere byagenze, ahangaha bita Kamara Emile aza gutabara Anita. Ngira ngo wabonye ko ahangaha bita Are yakomeje kubahiga, ndetse Are akabakurikirana cyane. Ngira ngo byose wagiye ubibona ku bantu bamwe mwagiye mukurikirana ino filime, agira mwagiye mubibona ukuntu byagiye bigenda. Rero navuga ko ahangaha bita Emile yaramuka akoze ikosa agatwara Anita, Are yari kuguma kumuhiga, ndetse Are yari kuguma kumukurikirana, ku buryo n'ubundi byari kurangira n'ubundi Are yongeye kubafata. Rero ahangaha navuga ko bita Emile nta mikino, noneho Emile yaje yapanze neza, ndetse Emile yaje yapanze ibintu bye neza, yapanze agapanga yuko agiye kuba yatwara Anita, agahita anashimuta Are icyarimwe kugira ngo Are atagerageza no kuba yabakurikira, ubundi ahangaha bita Emile abashe kuba yamwihoraho, ndetse Emile abashe kuba yamuha isomo rikomeye cyane. Ngira mwabonye ibintu ahangaha bita Emile ndetse na Kamade ubwo bashimutaga Rugemwa, ngira ngo murabizi muri season yabanje, ngira mwarabibonye ahangaha ibintu bakorera Rugemwa, bamufata bakamutaha mu itaka, bamufata bakamukubita. Ngira mwabonye ibintu bagiye bamukorera, bamushyingura ari muzima. Ibyo byose mwagiye mubibona ku bantu mwakomeje kugenda mukurikirana ino filime. Niba nawe utarabibonye, icyo usabwa ni ugusubiramo ukagenda ureba neza buri gace kose kugira ngo tubashe kuba twaguma kugenda neza, kandi ubashe kuba wasobanukirwa neza byinshi cyane muri ino filime nziza n'umusaraba. Ndetse ahangaha mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byagira biryoshye cyane. Nkomeje no kubona ko ahangaha noneho ibintu bigiye kwaka, noneho umuriro ugiye kwaka, noneho ibintu bigiye guhindura isura, dore ko navuga ko Rugemwa nubwo bamajije kuba bamumena umutwe, navuga ko ibi ngibi ari nk'itangiriro. Navuga ko na Nyirantambara nawe agiye kuza agashyiramo akandi kantu, na Nyirantambara nawe agiye kuza agakubitamo akandi kantu muri runo rutwe rwa Rugemwa, dore ko nkomeje kumva ko Nyirantambara yabwiye Rugemwa ati: "Ninamuka menye yuko wambeshye, ninamuka menye yuko hari ibintu wampishe, nzakwicira, nzagukona." Natwe rero turi ahangaha dutegereje kugira ngo turebe ukuntu Nyirantambara azakona Rugemwa. Ese nawe utegereje kureba ukuntu Nyirantambara azakona Rugemwa? Dore ko navuga ko Nyirantambara agiye kuba yagira gutyo, ubundi akaza akamenya ukuri kose, n'ubundi akamenya yuko Rugemwa yashakanye na mama Iribagize, ndetse Rugemwa yateye inda mama Iribagize, ubundi ugabo tubona ko ahangaha umuriro ugiye kwaka, ndetse ibintu bigiye kuba byahindura isura cyane, yuko mwumvishe ahangaha mwumvishe ko ahangaha Nyirantambara yavuze ati: "Nindamuka amenye yuko wambeshye, nindamuka amenye yuko ufite undi mugore cyangwa ufite undi mwana hanze, hari ibindi bintu wambeshe ukanga kubimbwira, ukanga kuba wabinyibwira nkabimenya utarigeze ubimbwira, nzagukona, nubwo ntazi ukuntu bikorwa ariko nzakwikonera." Ese noneho bigiye kugenda gute ko Nyirantambara agiye kuba yakona Rugemwa? Noneho ibintu bigiye kugenda gute ko ahangaha umuriro ugiye kwaka? Noneho kangaha navuga ko ibyo kwa Rugemwa bigiye kuba byahindura agatereranzamba cyane, yuko kwa Rugemwa babonye yuko ibintu byabo byose bitoroshye, hari Nyirantambara, hari mama Iribagiza, hari mama Iribagiza ndetse n'Akanyana. Urumva ko noneho ahangaha ibintu bigiye guhindura isura, ndetse mugiye kubona ko ahangaha ibintu bigiye kuba byagiraho biryoshye cyane, ndetse benshi mugiye kuba mwatungwa cyane. Ibyo benshi mwifuzaga ndetse n'ibyo benshi mwashaka kugira mubone mugiye gutangira kubona, kandi ndabizi ko mugiye kuba mwatangira gushira amatsiko kuri benshi mufite amatsiko, ndetse no kuri benshi mukomeza kubaza ukuntu bigiye kugenda. Mugiye kuba mwana kino filime yacu igiye kuba yagera iryoshye cyane, ndetse mugiye kubona yuko ahangaha mugiye kuba mwatungwa cyane agace kagiye kuza, dore ko agace kagiye kuza mugiye kubonamo Are yashimuswe, ndetse Are bamufashe bari kumukubita bidasanzwe, dore ko navuga ko ahangaha bita Emile aba ariko araza kuba ari kumuha isomo rikomeye cyane, amubwira ati ntuzongera gukurikirana Anita wanjye, nzakwica. Ese biraza kuba byagenda gute? Ibya Are biri bwaze kuba byarangira gute? Ese nyina ntambara, ese Rugemwe naramuka amenye yuko Are yashimuswe, Fabiola naramuka amenye ko Are yashimuswe, biraza kuba byagenda bite? Ko navuga ko ahangaha ibintu bigiye kurya noneho, ko navuga ko bita Fabiola we agiye kuba yagira ubwoba, ndetse Fabiola agiye gushaka uko ahunga, gusa ntabwo biri bwaze kuba byamukundira, dore ko navuga ko ahangaha bita Emile ndetse na Kamarade noneho baje kandi baje nta bintu by'imikino, ndetse baje kugira ngo babashe kuba bakwihorera kandi babashe kuba baha isomo Rugero. Kugira ngo mvishe ko mbere yuko baza bamajije no gufata imyitozo, bakamaza gukora ukuntu operation yose, ndetse n'ukuntu mission bagiye iri bwaze kuba yagenda, dore ko navuga ko bamajije gutegura, ndetse wabonye ko ahangaha bita Kamarade yari ari gutoza Emile pompage, amubwira ati itegure, manza umenyereza ku kaboko kawe, kuko tugiye kuba twagera ku rugamba, ndetse agomba kuba wagiye ukomeye kugira ngo ubashe kuba wagira gutya ugakubita Rugenwa, cyangwa tukabasha kuba twakwica, kuko umuntu wese uratwitambika turaza kuba twamwica. Ese noneho ko babashije kuba bakora ibisa nk'ibitangaza ngaha kwa Rugenwa, ko twumvishe kanga bita Fabiola nawe agiye kuba yajya kubarega mu buyobozi, biraza kuba byagenda bite? Ese Emile biri bwaze kuba byamugwa amahoro nibaramuka bimenyekanye yuko yari ari Emile na Kamarade babashije kuba baza ngaha kwa Rugenwa, undi bagakubita Rugenwa ndetse na Fabiola bakabatema bakabagira gutya, uriya mu buyobozi w'umudugudu batuyemo akaramuka bimenye, noneho biraza kuba byagenda bite? Nawe amatsiko ni menshi kandi nawe uri kubaza ukuntu bigiye kugenda, gusa ugiye kubona ko bagiye kuba bakora gake, ndetse Emile ndetse na Kamarade bagiye kuba batungurana cyane, ndetse Emile ndetse na Kamarade bagiye kuba bakura umwanda wose uri mu nzira, bagiye kuba bawuhanagura, ndetse nta bintu by'imikino, ndetse nta n'akantu na gato. Mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byajya ku murongo, ndetse ino filime yacu igiye kuba yagana ku musozo. Koresha mwifuza kubona ino filime yageze ku musozo, mugiye kuba mubona, kandi mugiye kubona ko na Rugingo nawe agiye kuba yagera imbere y'ubutabera, undi akarya iminwa, ubundi akabura icyo avuga, ubundi agahita akatirwa imyaka myinshi cyane. Ese uri kumva Rugingo akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Nawe ushobora kujya muri comment ukatubwira imyaka wumva wakatira Rugingo. Wowe umucamanza uri guca Rugingo urubanza, urumva Rugingo akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe? Urebye ibyaha byose Rugingo yagiye akora, amabara yose Rugingo yagiye akora, ndetse n'ibidega byose Rugingo yagiye akora, urumva akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Nawe ushobora kujya muri comment ukabasha kuba watubwira imyaka wumva wakatira Rugingo, cyangwa nimba wumva ko Rugingo akwiye kuba yahabwa igihano cy'urupfu, nabwo ukajya muri comment ukabasha kuba watubwira, cyane ko mwumvise kanga mama Iribagiza we yavuze ati Rugemwa nta kindi gihano akwiye, Rugemwa akwiye kuba yapfa, kubera ko Rugemwa ni umugome, gufungwa muri gereza ntabwo bihagije. Ngira ngo mvishe kanga n'uwita Emile, ngira ngo mvishe kanga Emile ndetse na Kabandi nabo bavuze ati gufunga Rugemwa ntabwo bihagije, kuko kugira ngo Rugemwa ajye muri gereza ubundi ajye kurya impungure za leta, abeho neza ari muri gereza arya imisoro y'abaturage, ntabwo bihagije, ahubwo Rugemwa akwiye kuba yapfa. Ese nawe ni kubyumva, urumva Rugemwa akwiye kuba yapfa? Ngira ngo abonye kanga bita Emile ndetse na Kamade bari bafite gahunda yo kuba bakwica Rugemwa, nubwo navuga ko impamvu batamwishe navuga ko ari nk'ari Fabiola watabaye bakabakanga, bigatuma bagira gutya bagahita bahunga batamusoje. Rero navuga ko ahangaha ugiye kubona ko ibintu bigiye kuryoha, ndetse bagiye no kuba bagaruka ubundi bahe Rugemwa isomo rikomeye cyane, ndetse Rugemwa bigiye kuba byamucanga, dore ko navuga ko noneho ahangaha bita mama Iribagiza we agiye kwishima, mama Iribagiza agiye kuba yaserebura, ndetse mama Iribagiza agiye gutangira kubyinira ku ikoma cyane, yuko uyu umwanzi wawe, buriya umwanzi wawe yagize gutya akababara, wowe urishima kubera ko umwanzi wawe aba ababaye. Rero navuga ko mama Iribagiza nawe agiye kuba yaserebura, ndetse mama Iribagiza agiye kuba yakwishimira uburyo Rugemwa bamugize. Ese noneho biraza kuba byagira bite? Kanga ibintu bigiye kuba byajya, twamajije kubona kango bita Emile nawe yamajije kuba yakongera guhura na Anita, ndetse bishimwe mwifuza kubona Emile yahuye na Anita. Ngira ngo benshi byabashimishije cyane kubona Emile ahangaha yongeye kuba yabona Anita, ndetse mwongeye kubona ko urukundo rwongeye kuba rwatsinda. Ese noneho biraza kuba byagira bite? Ko nabonye mwamajije kubona kango bita Rugemwa we yamajije gufata umwanzuro wo guhiga Emile, ndetse yamajije gufata umwanzuro wo kuba nawe yakwihorera ubundi akabishyura. Ese noneho biragenda gute? N'umwicanyi wereje biraza kuba byamurangiriraho gute? Akeneye ko navuga ko Rugemwe nawe wagira ngo sinzi icyo yari, wagira ngo Rugemwe ntago ajya yemera, ntago Rugemwe yabonye yuko Emile ndetse na Kabade wagira ngo bafite imigisha, ndetse bafite nyabingi zibarinda, dore ko navuga ko ari Imana ibarinda. Nyamara ko wizeye yuko Imana irinda Emile ndetse na Kamade, ushobora kujya muri comment ukabasha kuba wakwandikamo amena amena, kugira ngo twereke ko wizeye Imana kandi wizeye yuko Imana iri kumwe na Emile, ndetse Imana izaguma kugendana na Emile aho azajya hose, ndetse ajyanye na Anita, Imana izaguma kugenda ibarinda. Niba nawe koko ubyizeye, ndagira. Ndagira ngo ujye muri comment ubashe kuba wakwandikamo amen amen, kugira ngo utwike ko wizeye Imana kandi wizeye yuko Imana izakora buri kimwe cyose, ubundi igakesha ibintu byose, ubundi aho bita Emile akabasha kuba yatsinda, ndetse Emile akabasha kuba yatsinda Anita. Nubwo mwabonye ko aho bita Are nawe yari haze, nubwo Are wagira ngo baramuroze, nubwo Are wagira ngo wagira ngo ni gatumwa kuri Anita, ngira ngo ubonye ko ahangaha Are nawe abongamira Anita cyane. Gusa navuga ko ahangaha ibya ari byo bigiye kuba byakemuka, dore ko navuga ko ahangaha bita Are bagiye kuba bamukanga, ndetse Are agiye kuba yagira ihamuka bitewe n'ibinanga bita Emile agiye kuba yamukorera. Ese noneho biragenda gute? Birarangira gute? Kanga ibintu bigiye kuba byaryo, ndetse kuri benshi mufite amatsiko, ndetse no kuri benshi mukomeje kugenda mwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda, mugiye kubona ko agace kagiye kuza noneho kagiye kuza ari uburyo, ndetse kagiye kuza ari umuro, ndetse mugiye kuba mwatangira kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagana ku musozo, kandi ngira ngo mwatangiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagana ku musozo, dore ko navuga nkaho noneho ku bantu muhora mwifuza muvuga ati: "Iribagiza dushaka kugira ngo tubone Iribagiza yahumutse, dushaka kugira ngo tubone Iribagiza yongeye kuba yareba." Mugiye kubona ko Iribagiza agiye kongera guhumuka, ndetse Iribagiza agiye kongera kuba yareba. Ese biraza kugenda gute Iribagiza niyongera guhumuka, akamenya yuko uwamuhemukiye ari Fabiola, akamenya yuko Fabiola ari wamugize impumyi? Noneho bigiye kuba byagira, dore ko navuga ko ari benshi mufite amatsiko, ndetse ari benshi mukomeje kubaza ukuntu bizagenda umunsi aha ngaha bita Iribagiza yamenye ukuri kose, ndetse umunsi Iribagiza yamenye yuko Fabiola ari we wohereje umwicanyi, ubundi akabasha kuba yamufuhira biriya bintu mu maso, dore ko navuga ko byose bigiye kuba byasobanukirwa, ndetse uriya mwicanyi Urugero yohereje agiye kuba yafatwa, ubundi akavuga buri kimwe cyose, ndetse ubundi akavuga yuko ari we woherejwe na Fabiola, ndetse ari nawe wagize gutya akagira Iribagiza impumyi. Ese noneho bizagenda gute, ko mwamajije kubona kango bita Cyusa nawe ari kugenda agira imyitwarire idasanzwe, ndetse Cyusa akomeje kugenda agaragaza imyitwarire mibi cyane? Bizagenda bita ibintu Cyusa ari gukorana ibiki, ko muri kubona ko Cyusa ari kugenda akora amahano, ndetse Cyusa ari gukora amabara agira? Mwabonye ko ahangaha Cyusa atangiye kugenda azana inshoreke ze, ndetse mwabonye ko ahangaha Cyusa asigaye yanga Iribagiza cyane, ndetse Cyusa navuga ko atagikunda Iribagiza nka mbere. Kandi muzi neza ko ahangaha bita Cyusa yarakwiye kuba yakwita kuri Iribagiza mu bihe Iribagiza ari mu muriro, kubona ko Iribagiza ibihe arimo atorohewe habe na gato. Rero urumva ko ahangaha bita Cyusa ari gukora ikosa rikomeye cyane, ndetse Cyusa akomeje kugenda yerekana yuko atagikunda Iribagiza. Ese noneho bizagenda bita umunsi Iribagiza yamenye yuko Cyusa yamuciye inyuma, ndetse umunsi Iribagiza yamenye yuko Cyusa asigaye afite inshoreke ye, noneho bizagenda bite? Kanga navuga ko Iribagiza agiye kuba nawe yakwanga Cyusa. Ese uri kumva Iribagiza akwiye kuba yakwanga Cyusa? Ese uri kumva Cyusa akwiye kuba yabana na Iribagiza? Mubonye ibintu byose ahangaha Cyusa ari kugenda akora, kuba Iribagiza atameze neza, nyiraho muri kubona ibintu Cyusa ari kugenda amukorera, Cyusa ntabwo ari kumwitaho uko bikwiye. Ese uri kumva bakwiye kuba bazabana nk'umugore n'umugabo umunsi Iribagiza yabashije kuba yahumuka, cyangwa uri kumva Cyusa adakwiye kuba yabana na Iribagiza? Kubera ko buriya umuntu ukunda burya umubonera mu byago, ndetse umubonera mu bibazo. Iyo ugeze mu bibazo nibwo ubasha kuba wabona umuntu ukunda. Rero mwabonye ko ahangaha wita Cyusa we yagiye kure ya Iribagiza, ndetse Cyusa atigeze yita kuri Iribagiza, ku buryo n'amasezerano yamuhaye amubwira ati: "Nzakwitaho, sinzakujya kure," ngira ngo ubonye ko ibyo byose atigeze abikurikiza, ndetse yagomeje kugenda yereka Iribagiza yuko atakimukunda. Urumva ko rero ahangaha bita Iribagiza naramuka amenye ukuri kose azagira umujinya, ndetse Iribagiza azagira agahinda gakomeye cyane. Ese noneho bizagenda bite? Bizarangira gute? Kanga navuga ko ibintu bigiye kuryoha, ndetse mu majije no kubona kango bita Kanyana ndetse na Silva amajije kuba bahura, ndetse navuga kango bita Sylvie yahise ahimba, navuga kango bita Kanyana yahise aha imbabazi Sylvie. Ese noneho bigiye kugenda gute? Kanga twe twarabonye ko bari bashwanye bapfa musaza wa Iribagiza. Bizagenda bite? Agace kagiye kuba kakurikiraho nawe amatsiko ni menshi, kandi akomeje kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa ugiye kubona kangahe ibintu bigiye kuba byagenda, babwira ati: "Nanga nshoje nkabonye kuri mikoro nyita Tik Blaze ngo ayika."